Mwongeye kwirirwa abakunzi ba radiyo televiziyo Nuru ya Mashariki, tubazaniye amakuru yo kuri uyu mugoroba tariki 18 z'ukwezi kwa gatanu. Muri studio muri kumwe na Sentama, sindi jyenyine ariko ndi kumwe n'umutumirwa wacu Mushaka. Sentama, wiriwe gute kuri iki cyumweru? Twiriwe neza Mushakamba, namwe muraho? Yego, natwe turaho. Icyumweru cyagenze neza, reka twifurize nabo hakiri kare rwose kugira icyumweru cyiza. Cyagenze neza, iri umucyo. Impeshyi yatamutse. Impeshyi iri niraza gake gake Mushakamba. Iraza rwose biraza. Mu kibaya cya Rusizi, yego, bararira ngo inkuba yabakubise nta mvura. Yabakubise itagira amazi. Saride zakubiswe n'inkuba itagira imvura rwose. Itagira amazi. Ubwo ntiyavuye mu ruzi. Ntiyavuye mu ruzi. Turayita ko ari yavuye mu ruzi. Ariko ni gute ikubita ivuye mu ruzi ntigire amazi? Cyangwa amazi bavuga nari amanuka mu kirere gusa? Namanuka mu kirere bavuga rwose. Yego. Ibyoroshye, inkuba yabakubise rwose, Katanyama zikomeje guhura n'ibibazo hamwe n'abazifasha ariko. Bariya bagabo rero bagira ibibazo byinshi. Umugabo agize atya, namubonye ariko uriya mugabo arumutse, agize atya batwaye amafaranga. Uriya ni umugabo ukomeye. Abatwaye amafaranga Mushakamba arigendeye. Duhuje na situwasiyo iba muri FARDC. Uriya ni umugabo, nta n'undi mugabo uzaboneka muri FARDC. Abasigaye inkuba itagira amazi. Nayo iragira abatuye. Ni ibibazo. Ariko batangiye gusakuza iyo babuze uwo babeshyera. Uwo mugabo ngo yagiye ngo FCM 23 niko batangiye kubiba. Birumvikana. Ngo niho yagiye, ngo niho yajyanye ayo mafaranga. Yego. Rero muri iki kibaya ngira ngo muri aya makuru yacu turi buze kugaruka ku ma operasiyo Karunduru, usibye iyi nkuba yo mu kibaya cya Rusizi. Yego. Cya muri Plaine turi buze kugaruka ku mirwano muri mu misozi ya Rurambo iri hejuru ya Uvira, imirwano yabaye. Muri Kivu y'Amajyaruguru ho Wazalendo ziri gukubitwa koko. Wazalendo zirakubitwa, izindi zigafatwa mbiri. Ni bya bindi bavuga ngo umuntu bamukubita inshyi iburyo n'ibumoso. Mushakamba hari abo duherutse kuvuga bajya banyura inzira y'umusaraba. Hajya za FDLR zafashwe. Ndaza kukubwira izafashwe n'aho zafatiwe. Bamwe bo muri rwa rugendo rurenze rw'umusaraba bafashwe. Bafashwe ngo bari basanze Kabirigi. Ariko baza kwisanga baguye mu maboko atari ayabo. Bafashwe bataragera iyo bajya, batarahura n'umuzungu. Bari bataranarugabanyamo na kabiri urugendo. Reka tuyabararikira ubundi tunayabagezeho mu buryo burambuye ako kantu ko kandi. Yego, reka tubifurize rwose ikaze kuko abantu baradukunda, baranabitwandikira Mushakamba. Baranabitwandikira, hari abantu benshi bagenda batwandikira bakatubwira bati turabakunda rwose. Hari ababikora mu butumwa busanzwe bwo kuri muri komanteri, hakaba n'ababikora kandi mu butumwa bwo mu gikari. Hari abantu rwose batwandikira b'imfura, buriya hari ababa bashimishije cyane. Hari abo dushobora kuvuga tugatanga n'ingero. Hari n'abaduha inyunganizi rwose. Wenda nk'abantu nka babiri usanga rwose badukurikira umwanya ku wundi, ugasanga baraduha n'ibitekerezo, bakaduha ibitekerezo byiza.
bakaduha ibitekerezo bakanatwungura aho twibeshye. yego umuntu ntabwo ashobora kumenya byose byakunda, ariko ureba ukuntu bagenda batubwira bakatubwira bati aha ngaha bimeze bitya. hariho umugabo uherutse hari ijambo duherutse gushyira mu kinyarwanda biragorana, ikintu bise mefiyanse. hariho umugabo watubwiye ngo ni ukwishishanya. kwishishanya umuntu ntagire undi icyizere. urumva nk'uwo muntu rwose aba yarishatse kuko riba ryatunaniye, wakarishaka akaribona, aba yakurikiye neza. urumva ko aba yakurikiye rwose ntacyo cyamuciyeho. muri aba bantu rero hari nk'uwitwa Opeje Jimmy, 1986. hari Mwami Ntare ngira ngo uramuzi. hano arimo arabaza ngo yifuza kubaza ibikoresho by'abameriseneri ngo byagiye ko yabonye batahiraho. shakamba ikibazo kirakomeye. wa mugani nta n'icyuma bitwaje, kimwe gihata ibirayi ntacyo twabonye bitwaza. iby'abameriseneri riga ni bimwe na 23 yafashe, kuko umumeriseneri we yahunze ukwe, usibye kujungana na pasiporo ye n'imyenda yambaye. yahunze imboko aho yari ahagaze, aho yarasiraga niho yabisize ariruka. ubwo rero Mwami Ntare aba yabajije, kandi iki kibazo cye gifite ishingiro. yego hari n'abandi benshi cyane, ni benshi ntabwo nabasha kubavuga bose, bambabarire. ubwo mfashe urugero rumwe, ariko wenda twareba nk'undi umwe tukareba icyo yaba yaravuze, kugira ngo abantu bajye bamenya ko tubazirikana nabo iyo bagize icyo bakora nk'iki ngiki. ni benshi wandika wese turamuzirikana. hari uwitwa Mbonigaba Jean Bosco, barashima gusa ibiganiro. reka mvuge nka batatu mbona hafi, ndavuga abo mbona hafi. hari nk'Uwimana Mohamed, Nambajimana Mariam, hari uwitwa Loves All Laces, hari uwitwa Odile Nyandebwa, hari uwitwa Alexis Mukombozi, ndabona Bonbon na Delic, na Ndema Gaspard. ni benshi bose. ikiriho turabashimiye, uwo tuvuze n'uwo tutavuze bose turabashimiye. dushimiye n'uwo mugabo, ni umuntu umwe gusa nanjye nongeraho. hari umugabo agaragara ku izina rya Ati Kirahize cyangwa se Kirahize David 9559. yego nawe rero ati turabakunda rwose, natwe turamukunda. byiza cyane. twakomeza twinjira mu makuru. ibyo badukundira cya mbere ni amakuru, reka ariyo tubagezaho. yego muri plene cyangwa se mu kibaya cya Rusizi inkuba iherutse gukubita. yego inkuba imwe tuvuga, inkuba yo mu makuru, atari ya nkuba mu mvura. yego inkuba bamenyereye mu kibira, ariko n'ejo bundi Kamanyora yarakubise, twarabibabwiye. yego inkuba rero yaje ahitwa mu kibaya, ariko ku ruhande rw'Uburundi. yego batagira ngo iyo nkuba iri ku ruhande rw'u Rwanda. irangije yica abari bambaye imyambaro y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. yego habashije no gutorwa imirambo 2. yego ubundi nkuba iyo yakubitiye ahantu hagaragara itwara ya mirambo ikayihisha cyangwa se yayita mu mazi, gutyo nyine ku buryo abantu batabibona, ahubwo abantu bo bakurwamo igikuba.
ariko ntihabura imirambo isigara. yego rero mu mugezi wa Rusizi yego inkuba yarakubise yego ikubita abambaye imyambaro ya FARDC yego ku mpande zombi iburyo n'ibumoso, yego maze ku nkengero z'umugezi wa Rusizi yego hatoragurwa imirambo ibiri, ariko bikavugwa ko iyo nkuba yishe benshi. indi ntiyaba yaraguye mu mazi? Birumvikana ko indi yaguye mu mazi, amazi akayitwara. yego ku nkengero rero hagaragaye imirambo ibiri, aho ngaho ni ku ruhande rw'u Burundi ku musozi wa Rusiga mu murenge wa Rugombo mu ntara ya Cibitoke. yego Amakuru yemeza ko iyi mirambo yagaragaye ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatanu mu masaha y'umugoroba. ni vuba ngaha ntabwo ari kera, ni vuba si kera. Iyi nkuba yakubise bimaze iminsi 2-3. Inkuba yakubise nijoro, yego ariko kubera ko ari ahantu haba hatagendwa, yego ni ku nkengero, hari ibihuru, yego hari ibifunzo n'ibindi. Abo basanzwe muri ibyo ndita nk'ibifunzo mu bishanga ku nkengero, ariko igaragara abayibonye ni abagendaga ku nkengero, ushobora kuba bari kwahira bafite ibindi barimo, babasha kuyibona nimugoroba. yego ariko bayisanga yambaye imyambaro y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. yego Abaturage bayibonye rero bagize ubwoba. Reka tugaruke ku nkuru y'uko abaturage babibonye. yego Abaturage bo ku musozi wa Rusiga bavuga ko ari abana bari baragiye ihene hafi y'umugezi, kuko nakubwiye ntabwo abantu bakunda kugenda aho ngaho hafi y'umugezi wa Rusizi. Babonye iyo mirambo ireremba mu mazi hafi y'agace kazwi nka Transversale. yego Transversale 11. Bahita babimenyesha inzego z'umutekano z'u Burundi zari mu bikorwa byo gucunga umutekano. Nyuma yaho hatangiye kuvugwa byinshi bivuguruzanya. Bamwe mu bakozi b'inzego z'umutekano bavuga ko iyo mirambo ishobora kuba atari y'abasirikare ba Kongo koko, ahubwo ari urubyiruko rw'imbonerakure rwoherejwe kurwana ku ruhande rwa FARDC mu ntambara irimo kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Kwa kundi bavayo bambaye imyenda ya Kongo. Yego. Iyi ni n'inkuru none ihaturuka ibihamye. Amakuru akomeza avuga ko hari bamwe muri urwo rubyiruko rwashatse guhunga iyo ntambara, bituma bicwa kugira ngo batazagira amabanga bakwirakwiza ajyanye n'iyo ntambara bari kurwana. Yego. Urumva ko amakuru ava ari menshi, ava hariya. Bamwe bati nabahungaga, ariko ni inkuba yabakozemo. Umwe mu baturage yagize ati, turibaza abo bantu abari bo n'icyabaye, ariko ntawatinyuka kubaza byinshi, twese twatinye. Ibi byose byakomeje kuba urujijo ubwo imodoka ifite plaque ya D051 bivugwa ko ari y'abakozi b'urwego rushinzwe iperereza mu Burundi. Yego. Bageragaho iyo mirambo yari igahita iyitwara, ariko nta muntu n'umwe wigeze amenyesha aho yajyana. Yego. Abayobozi b'iperereza mu ntara Cibitoke, ubuyobozi bw'iperereza mu ntara Cibitoke bwirinze kugira icyo buvuga kuri icyo kibazo. Umuyobozi w'umurenge wa Rugombo yemeza ko iyo mirambo yabonetse koko, ariko bategereje ibisubizo by'iperereza riri gukorwa n'abashinzwe umutekano. Bivugwa ko bitari ubwa mbere bibaye mu Cibitoke, kuko mu myaka ishize hagiye haboneka indi mirambo mu mugezi wa Rusizi, rimwe na rimwe harimo igaragara ko ari iy'abamaze igihe kirekire bishwe. Urumva ko none inkuba isigaye ifatira hirya no hino, kubitira mu mugezi, mu kibaya, kajugunya mu mugezi. Ariyo mpamvu nk'uko wa mudepite yabivuze,
ati nibatavayo vuba ngo bajye ku mipaka barinde tuzakubitanwa kandi dushire. none nubona ko inkuba itangiye kubahondanya buri kanya, none barimo barakubitana. hagiye twarabuze tuti kunuzi inkuba yakubise Kamanyora, none dore inkuba iraje ibahondeye hafi, bari gutwara imirambo. ngira ngo muri iyi nkuru usibye amakuru y'inkuru y'inkuba, hari andi makuru tugomba wenda kuvugaho gatoya. hari amakuru twagiye tuvuga kenshi, wenda bamwe bakabifata uko bashaka, tuvuga ko mu bajyanwa ku rugamba haba harimo itimu. niba bajyanye abasirikare 200 paratoni, hagomba kubamo abasirikare nka 50 ba FDLR badashinzwe kujya kuri fro imbere, ahubwo bajya inyuma bakica umusirikare wese ushatse guhunga, ariko cyane cyane bakica abo mu bwoko bw'abatutsi mu Burundi bari mu gisirikare bashatse guhunga, cyangwa n'igihe batsinzwe baba no mu bwoko bw'abatutsi barabica ngo twishwe na bene wanyu bo muri Kongo. yego ngira ngo wumvise ko mu makuru bivugiye bati barabica kugira batazatanga amakuru kuko bahunze urugamba. yego iby'inkuba rero yo ku mugezi wa Rusizi ni ibyo ngibyo. abapfuye ibimenyetso birahari, ariko hapfuye benshi kurusha abagaragaye. yego Mushakamba, hari icyo umuntu yakwibaza aho ngaho, ko inkuba yibanda hariya hantu cyane, Uburundi bukaba buhatakariza Mushakamba. buriya Uburundi buraza kubyitwaramo gutera umuti wabo ubuhe, kugira ngo ubwo Uburundi bumaze gutakaza byinshi. ikibazo gihari ni kimwe, bwinginzwe kenshi, bwabwiwe kenshi ko bugomba kuva mu ntambara bukaza kurinda umutekano w'iwabo. ikibazo kigiye gusigara ni uko n'abakarinze umutekano bagiye gushirira muri Kongo, bagiye gushirira muri iki kibaya cya Rusizi. mbere twagira ngo buriya rero hari igihe tugeraho tugaseka, atari uko twishimiye intambara, ahubwo ari ukubera ibintu biri kuba. igihe Neva na wa muvugizi bumvaga intambara ari kubera za Masisi, bajyaga imbere y'itangazamakuru bakavuga baseka, bumva nta kibazo kuba abasirikare babo baguye iyo cyangwa bafashwe. none ubu ntibakivuga. wavuga iki umuntu ari kurwanira ku marembo y'urugo rwawe kandi mu bakubita harimo wowe? ntawe ukibumva Mushakamba. n'uwabeshya ko abumva yababeshye, nk'uko mbivuze, ko ntibacyumvikana cyane. iyi nkuba rero yakubise cyane ni agakundi kaba FDLR n'abasirikare bo mu ngabo z'u Burundi bari kumwe. kari agakundi gakomeye cyane. ariko n'ubusanzwe nibo basanzwe bakubitwa buri gihe. yego, uko twagiye tubikurikira kose. kandi wumvishe ko ubundi hari imirambo isanzwe baraza bakayitwara bakavugisha abaturage, ariko baraje ngo imodoka yaraje irabatwara nta kuvuga, nta muntu n'umwe yigeze ivugisha. numva ko ibintu birimo akamenyetso k'agatangaro nako k'akabazo kitwa question mark karimo rwose. tubanze twumve duhere ruhande epfiyo cyangwa tubanze twumve ziriya FDLR zindi zafashwe? ariko ziri mu gice cy'epfo, ubwo twaba tugarutse muri Masisi. tuhitamo rero turakora uko nguko. yego, tubanze twumve gukubitika gukomeye. buriya iyo inkuru ijyanye no kwica imipangu ya FDLR iryoha cyane. yego, turi buze kujya mu ntambara z'uyu munsi tubanje kumva uburyo ki abo ba FDLR bari muri ya nzira y'umusaraba,
yego bafashwe rwa mikono inzira yabo y'umusaraba ntigere ku iherezo yego bagapfa badahuye n'umuzungu w'umubirigi nako bafashwe badahuye n'umuzungu ntibafashwe bategeze kwa Kabirigi. yego ni ukuvuga hari inzira twasobanuye ko bayinyuramo bakagenda bakajya muri Warikare, ariko kujya muri Warikare nta kindi baba barebayo, baba bagiye kurebayo umubirigi uri kubaha imyitozo karundura, kubaha imyitozo. Ubwo rero ikiriho bari muri za nzira zabo bagenda bafatirwa ahitwa Iburungu ni muri Masisi, ariko noneho hafi mu Rugabano na Rucuru, kuko ni mu birometero bitari byinshi by'igihe Gicanga. Bafatiwe ahitwa Kabeza. yego bafashwe rero 27. ko ari benshi, yari ikipe ni benshi. ubwo bafashwe bihishe kuko ku manywa barihishe, barihisha bagakomeza urugendo nijoro. rero baje gufatwa, barafatwa bari mu maboko atari ayabo. Mushakamba tumaze iminsi twumva abo bacyura mu Rwanda. yego ubwo nabo turaza kubumva bagejejwe mu Rwanda vuba aha. bazongerwa kuri babandi banatoraguwe mu birunga. yego gusaba kuba bafashwe, yego bashima Imana kuko bararokotse. n'urugendo bari gukora rwonyine ntabwo rworoshye. ni urugendo rurerure, none bagize amahirwe rero barafashwe. mvuga ko ari amahirwe nk'uko bivuga. ni amahirwe, none se icya mbere arafatwa akagaburirwa, arafatwa agatwarwa mu modoka. yego nta kibazo ahura nacyo, yarafatwa akazacyurwa iwabo, akavurirwa akavurwa byize gute, nta kibazo yongera guhura nacyo. yego gusa urumva hari icyaruta. ni ibyo rero by'abo ba FDLR bafashwe ni uko nguko 27. yego ubwo ntabwo bakigeze muri Warikare. noneho twakomeza tukareba rero uko bakubitwa. uyu munsi habaye imirwano karundura, kugira ngo wabigeze kutujyana i Bukombo. mbere yuko tujyayo se tubanze muri Kivu y'Amajyepfo cyangwa tuza kugaruka, ariko kuko mu Kivu y'Amajyepfo no hari inkuru nkeya, reka bariho duhera tuze tutaturizo muri Bukombo. yego Kivu y'Amajyepfo bagabye ibitero mu misozi ya Rurambo, aho ngaho ni muri Uvira. ni ruguru ya Uvira. yego ruguru ya Uvira. Uvira iri ku mazi. yego iyo uva Uvira ugenda uzamuka. ukazamuka ibyo bita Moyen Plateau. yego ni imisozi itari miremire cyane. noneho ugakomeza ukaza kugera mu misozi miremire bita Ofra. ariko gatoya iyi nkuru tutaza kuyibagirwa. yego hagiye kuba inama mu Rwanda karundura rwose izateza amarira menshi Kinshasa. yego inama mu Rwanda hagiye kubera inama izamurikirwamo ibikoresho bya gisirikare bigezweho. kuba byonyine bizamurikirwa mu Rwanda, ntabwo tuzakira abakongomani. mu ncamake inkuru iragira iti mu Rwanda hagiye kubera inama izaganira ku ibisubizo by'ibibazo by'umutekano muri Afurika, izanamurikirwamo ibikoresho bya gisirikare bigezweho n'udushya mu guteza imbere umutekano. ni inama izabera i Kigali yiga ku guteza imbere umutekano izwi nka International Security Conference on Africa, izitabirwa n'abayobozi n'impuguke ziturutse mu bihugu birenga 60. ku bwa Kinshasa arumva yaberayo, kandi nta n'amahoteli bafite yakita kuri aba bantu, kuko nayo bafite aranyagirwa, andi imyuzure yarayatwaye.
imyuzure yarajyanye. Iyi nama rero izatangira ejo. Yego. Izaba ejo n'ejo bundi tariki ya 19 n'iya 20 z'ukwezi kwa gatanu 2025. Izitabirwa n'abahanga mu bijyanye no gucunga umutekano, abayobozi mu bihugu na za guverinoma, abafata ibyemezo, imiryango itegamiye kuri leta, abakuru b'ingabo, abapolisi, abashakashatsi n'abandi bo mu nzego z'umutekano. Yego. Ntabwo twirirwa twongeraho ibindi twumvisha abazayizamo. Yego. Ariko iyi nama ntabwo ishobora kubera mu gihugu. Yego. Uko nge mbyumva ntishobora kubera mu gihugu kidafite urwego rw'umutekano rukomeye. Ntibishoboka, urumva ni ibikoresho bikomeye baba bamurika. Gushakamba ntabwo babijyana Kongo, ubijyanye Kongo mayimayi za sahinga zikabitwara zikabyirukankana cyangwa se bisaba rero ahantu harinzwe cyane. Bisaba ahantu hatekanye. Yego. Twikomereze n'amakuru noneho twari turimo tuvuga mu Rurambo. Yego. Aho intare za Sanambwe n'Amadubu bakubise uwabendereje. Bamukubise ariko bamwihanangirije. Nibyo message yaturutse yatugezeho mu masaha 10. Yego. Nuko ahitwa Gahororo. Yego. Habaye ibitero bya mayimayi, FARDC, abarundi na FDLR. Yego. Bateye basanga Amadubu ari hafi ariteguye n'intare zibahata umuriro kuko barawota. Birangira babonye bitakunda barirukanka barahunga basubira iyo bavuye. Yego. Kugeza aho bataye n'amayiti zabo cyangwa se abasirikare bo bapfuye. Yego. Ubundi Amadubu arabasaka afatana amatekwa, buriya ntibafata amayiti ntibabura uwakomeretse bafata. Yego. Iyo umuntu ageze hano ananirwa guhungisha umurambo nukuvuga ngo wakomeretse nawe ntabagishoboye kumutwara. Biba byakomeye. Ubundi Amadubu asigara ameze neza. Amadubu ngo ubu bahagaze neza cyane. Ariko ngira ngo bateye aho. Yego. No mu masaha ya mu gitondo bateye ahitwa mu nzira eshatu ahitwa Gatobwe, Majaga na Marungu. Aho nejo twarahavuzeho. Yego. Yego. Bongeye baragaruka ariko naho bakubiswe. Ku buryo bari kwicuza icyatumye bagaba ibyo bitero. Mushakamba narakubwiye biriya ni ibitero byasize bishyizwe ku murongo na n'uriya mukuru w'ingabo, uriya mukuru wa Etat Major. Yego. Ariko icyavuyemo nuko baratera bagakubitwa nibyo nakubwiye nta mbaraga bagifite. Cyane buriya ngo hari n'izindi bashonje. Buriya ngo hari n'izindi ngabo yari yohereje ziturutse epfo mu bice bya za Karenge. Yego. Kugira ngo zize kubafasha. Zirabafasha ariko bizirya ubusa. Ni iby'ubusa byabo ni ugukubitwa uko byagenda kose. Cyane. Tuje kivuye amajyaruguru. Imirwano yabereye ahantu ni hane. Yego. Muri Masisi Nyabyondo. Yego. Muri Warikare Bureusa. Bureusa rero no muri Rucuru. Bureusa ni kiriya gice kijya kwegera Rubero bawerekeza uzamuka Rubero. Yego. Kino muri Rucuru ariko iyo uvuze Rucuru aha ngaha tujye tubisobanura neza. Hari igihe abantu bibaza batese ko tuzi ko Rucuru yafashwe yose. Bimeze bite? Rucuru bayirwaniramo batekanye. Yego. Aha ngaha ni ka gace FDLR zasigayemo hagati. Kariya gace ko muri Bwito. Yego. Harimo ibice bya za Bambo
za Kishishe biriya bice byegereye hariya za Bukombo ni muri Bukombo na Bukombo. Ubwo rero hariya barahagumye bahaguma basigayemo hagati. Yego. Intare za Sarambwe zirabanza zirabareka zikubita abo mu zindi mpande zose. Ubwo rero basigaramo hagati. Nikikubwira ko cyangwa cyemeza ko basigayemo hagati? Yego. Kuko mu ntambara zagiye ziba yabiza izo muri Rubero, intambara zo muri Rucuru n'intambara za Goma, ntabwo bigeze batabara kuko ntibari bafite aho baca. Ntaho banyura n'abariya nabo ntaho babona basohokera, babamo hagati. No gukubitwa, bari gukubitwa imbere n'inyuma. Ni ukubakubita bakirukira hirya bakongera bakagana hirya bakagera bagerayo nabo bagakubitwa. Nuko bimeze. Duhere Masisi kuko turi kuza tuzamuka, tubwire uko byari bimeze. Twamanutse niba tuvuye kiriya gice cya Bambo tukava Bambo, Gishishe, biriya bice byo muri Rucuru. Turamanuka noneho tujye pfo Masisi. Masisi hariya hafi ya za Nyabyondo. Uti duhere Bukombo cyangwa Bureusa? Bukombo ubwo turahavuze cyangwa turahagaruka? Bukombo ni muri Rucuru. Bukombo ni muri Rucuru, ni hariya mo hagati aho byagenda kose inkuru ya Bukombo irajyana niya Bureusa kubera ko abakubitwa ni bamwe. Harakubitwa yitwa Mayimayi CM. Bariya barwana Bureusa baba bafite umutima wo kuvuga ngo baze bashakishe biyahure, bashakishe inzira yo kuvanamo bene wabo hariya mo hagati. Yego. Bagakubitwa. Noneho bene wabo nabo bakarwana ngo barwanire rimwe. Barimo hagati hariya za Bukombo. Noneho nabo bagakubitwa. Ari uwa Bureusa agakubitwa. Yego. Ari uwa hariya za Bukombo na za Kishishe za hehe aho ngaho. Nabo bagakubitwa. Iyo mpamvu duhere Bureusa nta kibazo. Nta kibazo. Amakuru aremeza ko yego imirwano ikaze yatangiye mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki ya 18 z'ukwezi kwa gatanu 2025 hagati y'intare za Sarambwe mama 23 n'abarwanyi ba Wazalendo bo mu itsinda CMC FDP mu gace ka Bureusa, mu gace ahaherereye ahitwa Ikobo muri Warikare. Ikobo ni ahantu Mushakamba bororaga inka. Borora inka cyane ziriya z'amahembe. Yego. Amakuru ava muri ako gace rero aremeza ko igitero cyatangijwe na Wazalendo bayobowe n'uwitwa Bigabo bari hafi y'agace ka Bureusa. Yego. Kuko iyi Bureusa irimo mama 23 cyane. N'ubuyobozi burahari Mushakamba. Yego, n'ubuyobozi. N'ubuyobozi burahari kuko hari umucuti wanjye twaje tuganira izina aherutse kuhasura. Yego. N'ubu ngubu yarambwiye ati navuyeyo, ubuzima bwaratangiye, yabibwiye umunsi mu gitondo. Ubuzima bwaratangiye, hameze neza, ni ahantu heza, abantu baroroye, inka zirahari, ampa amafoto Mushakamba, ndaza kuyagusangiza urebe, ni ahantu heza cyane. Yego. Amakuru yakemeza ko yari intambara ikaze kuko yarimo imbunda zikomeye n'izoroheje. Yego. Ahangaha mu gace ka Bureusa kaba insengero ntizakunze, abantu ntibagiye gusenga kubera amasasu. Yego. Ndetse urebye nta bikorwa byakozwe. Ibinyabiziga ntibyagiye. Umwe mu baturage yagize ati kuva mu gitondo hari imirwano hagati ya Wazalendo CMC na mama 23 hani Bureusa. Ntitwigeze tubona uko tujya gusenga. Ibikorwa byose byahagaze kubera imirwano. Hariho n'amasasu yaguye rwagati mu mujyi, ariko ntituramenya niba hari abapfuye. Hari agahenge gato kaje, urumva ko babakubise
imirwano yabaye nyuma haboneka agahenge. Ati ntabwo twakwizera umutekano, urumva yabivuze kare ku manywa. Ati ubu ngubu hari agahenge ariko hahoze imirwano ntitwakwizera ko umutekano wagarutse. Yego. Rero urumva ni abari mu nkengero za Bureusa, ahangaha muri Bureusa. Yego. Bagabye ibitero kuri M23. Yego. Irabakubita. Barirukanka barashwiragira. Aba bagabye ibitero bagamije iki? Bagamije gutesha umutwe M23, kubera ko nayo yari imihonda bagenzi babo, nabo bamaye CMC FDP ibahondera muri Rucuru. Baba bagira ngo bateshe umutwe bagenzi babo babone uko basohoka, banyeganyeze barebe ko babona inzira isohoka. Yego. Ako biriya byarananiranye, gushakamba bamaze igihe kirekire babigerageza. Byarabananiye. Izasarambwe nazo zikabareka bagaheramo hagati kugira ngo zikomeze zibakubitire aho ngaho. Mu minsi yashize wenda turajya tuvuga umunsi, ejo bundi hashize yari Kishishe na Bambo. Uyu ni umunsi wa 4. Yego. Ejo tuvuga ko imirwano yaje Tongo, ahitwa niba ari Butare, niba ari Ibutare. None uyu munsi imirwano yageze ahitwa Mashango muri Bukombo. Yego. Urumva ko ziri gukubitwa rwose amanywa nijoro cyane. Aha muri Bukombo rero intambara, avuga ko intambara ikaze. Wazalendo, CMC FDP yatewe na AFC M23, aho amakuru ari intambara yabaye mu gitondo cya kare. Yego. Cy'uyu munsi tariki ya 18. Mu gace ka Mashango muri Bukombo muri Rucuru. Amakuru ava ku batuye ahitwa Katsiru hegeranye na Mashango, avuga ko intare za Sarambwe. Katsiru ndabona hegereye za Ruboga, hegereye za PRZ, hegereye ahitwa za Rutiba. Ni muri ibyo bice Katsiru rwose. Avuga ko izi ntare za Sarambwe Yego. zimwe zaje gukubita abamashango ziturutse imweso, izindi zikaza kubakubita ni hafi yabo. Yego. Izindi zikaza kubakubita mweso ni muri Masi. Yego. Ariko hakaba hafi yaho ngaho nyine ntabwo ari kure cyane. Urumva intare zimwe zaturutse mweso muri Masisi, izindi zituruka Katsiru. Ubundi baterera icyarimwe bahondagura Wazalendo. Yego. Izi Wazalendo CMC batagira ngo ni izindi, ni zimwe zo kwa Domi cyangwa se kwa Jire Murumba. We yaracecetse, niba yarapfuye niba kibaho simbizi. Meruka yaragiye Burundi. Ushobora kuzabona nawe wasanga inkuba yaramukubise. Hari n'igihe yigeze gukubita hari azakuroko kwirokoka, ariko ntituzi ibyaje gukurikiraho nyuma. Imirwano rero yakaze. Yego. Aka gace karimo izi Wazalendo zirakubitwa, bazigeza ahitwa Munima, hafatwa nk'umutima cyangwa se umugwa mukuru w'iyo santere. Yego. Naho bahahata umuriro, abaturage birumvikana iyo bumvishe urusasu barahunga, bahungiye Katsiru. Bemeza ko intare za Sarambwe arizo ziri kugaragara rwagati mu gace ka Mashango. Birumvikana ko Wazalendo utapfuye utafashwe yirukanze. Erega birumvikana mushakamba kuko nizo zigomba kugaragara. Bari abantu bari hagati ntabwo babona uko barwana. Kurwana kwabo biragoranye kuko bazengurutswe hose. Umuturage rero waho yagize ati, twabonye abarwanyi ba M23 guhera saa 9 z'ijoro. Bivuze ko bari bafite umugambi wo gutera ku birindiro bya Wazalendo biri Mashango. M23 bari bamaze kugera aho kuko Mashango ni hafi cyane ya Katsiru. Turimo dukurikirana ibyaho, ariko natwe twahuye n'akaga kuko ijoro ryose twahunze kandi tugahunga tubona abasirikare bagenda batunyuraho. Ati rero Mashango naho kuri Monima hose hamaze gufatwa n'abasirikare ba M23. Yego. Iyi mirwano birumvikana iri muri Bukombo, ya Bureusa n'indi yose yo muri Rucuru niyo gukubita izi CMC
ubundi izi CMC ni tujya tuzivuga umuntu ajye yumva FDLR namba 2 nimero ya kabiri ya FDLR. Ngayo nguko rero iby'urucuru ubwo nawe uratujyana imasisi twumve. Mushakamba rero aha tuhumve neza Mushakamba tukiri hariya irucuru. Yego tukiri irucuru tubyumve neza ko abantu turabyita intambara ariko jye simbibona wenda ni intambara kuko haraswa amasasu ariko ubundi urebye ni hari ibintu by'ukunda kuvuga ngo ni ugukora isuku. Yani ibintu byo gukora isuku nyine kuhumbamo bariya ba FDLR na za mayimayi kuko ziteza umutekano muke hariya. Yego ntabwo ari intambara rero wabona intambara kuko bariya abantu bateza umutekano muke kandi bihishemo FDLR n'abandi. Ugasanga barambura abaturage buriya abaturage barariya kujya nko mu murima guhinga cyangwa gusarura imyaka byagoranaga Mushakamba. Yego kandi ikindi mpamvu ntahita intambara ni uko bariya abantu barimo hagati ntabwo bashobora gusohoka hariya byabagora ko nubwo barwana ntabwo bahasohoka. Yego ko urumva niba AFCM 23 yaturutse Mweso irahari, zamutse za Muhongozi irahari, zamutse Kicanga irahari, wakongera ugasubira za Bwiza irahari, Mushakamba wamanuka za Gashuga irahari, wamanuka za Karembe irahari, wagihura irahari, wakwambuka hino za Kikuku irahari, waza za Kibirizi irahari, wajya aho wajya hose irahari. Noneho bariya bakisangamo hagati za Nyanzare hose, aho hose n'ubuyobozi burahari Mushakamba. Yego urumva rero ko uwo muntu urimo hagati ngo ararwana atagira kinga umusaya. Ngibyo nibyo ngibyo. Yego warubuze uti twerekeze Masisi Nyabyondo. Biriya bice rero bya hariya urabona ko habayeho ndabyita imitwe ya Kisekedi yo kuvuga ngo ntibasubire inyuma kugira ngo abone agire ibyo yemera. Yari yemeye ko azarekura imfungwa za politiki bamusaba kurekura. Mushakamba arangije arababeshya arekura abataribo. Yego urabyibuka twaranabitangaje. Noneho urabona ko M23 AFC yasubiye inyuma. Isubira inyuma rero bituma igaruka hino ahegeranya Byondo. Iri muri Warikare ariko ahegeranya Byondo. Noneho aho handi yavuye ntabwo bagombaga kuhasubira. Yego ubwo bahita bahaza kandi batagombaga kuhajya. Ndavuga ubwo FRDC nabo bakorana. Bahagiye rero bahagiye mu buryo butari bwo kuko ntibagombaga kuhajya. Ibyo byari byumvikanweho. Noneho bahagiye bakahera aho ngaho njyaho naho bohereje b'Ababiligi barimo bafasha FRDC bagahera aho ngaho noneho bagatera bazamuka basanga AFCM 23 mu duce yajemo. Ariko saho gusa ukuvuga iyo uri hariya navuga ko umeze nk'uri mu mahuriro y'inzira. Yego uri mu mahuriro y'inzira wamanuka Warikare wakomeza ukagipinga. Noneho hakaba abaturuka mu mashyamba ava Pinga nabo batera muri urwo ruhande. Niyo mirwano rero wumva ariko nayo barimo barabakubita buri munsi babasubizayo. Hari nk'ahitwa Kazinga barabakubita. Saho gusa iyo umanutse ugafata ahitwa za Remeka. Remeka ni ziriya nzira zo hirya nk'inyuma ya za Kibabi, ibice byerekeza za Katoyi, hariya hose za Ruki, aho ngaho hose bagira gutya bagatera baturutse mu mashyamba yo muri Nyamaboko
hariho Nyamaboko ya mbere na Nyamaboko ya kabiri, bagatera baturutseyo, ariko bakubitwa buri munsi. N'ejo barakubiswe barabirukana, babasubizayo, babasubiza inyuma. Ibi Mushakamba bijyana biri muri rwa rwego rw'ibitero bimwe Kinshasa yita ngo ni ibitero biri simultane. Ni ibitero bikorewe rimwe, bigabiwe rimwe. Mbese bakavuga bati duteshe umutwe, tugabe ibitero icyarimwe, noneho tubateshe umutwe. Icyo bishingiyeho ni uko baba bumva filozofi ya Kinshasa, biba yumva ko intare za Sarambwe ari nke, ku buryo ngo iyo barwanye hamwe ziva hamwe zikajya gutabara ahandi, hahandi ngo zirimbuka, hahandi zivuye bakumva ko hasigaye ngo haba hasigariye aho bagiye gutabara ahandi. Barahagera rero, bagera hamwe bagatungurwa. Iyo barwanye muri Kivu y'Amajyepfo, biriya za ibice bya bamaze iminsi barwana hafi y'ishyamba rya Kahuzi Biega bikarehe. Iyo barwanye hariya ab'Imasisi baratera ngo bazi ngo bagiye kurwana aho ngaho. Imasisi barwana hariya naho bagatera bazi ngo bamanutse Imasisi, ariko ntibasiba gukubitwa, bakubitwa buri munsi. Barakubitwa buri munsi, baratsindwa. Ese basigaye bakubitirwa na Gatoyi mu mateke ntibakiyarya. Mu mateke mu ishyamba basigaye bayarya bakibaguza. Ni uko nguko rero, ni uko bimeze Mushakamba. Yego. Ntabwo ni ibitero, yego, ariko ni ibitero ubona bidatanganye. Barakubitwa cyane, ariko muri uko gutsindwa ni Umubirigi uboshya. Ni Umubirigi uboshya, noneho bigatuma bakomeza kwiyahura batyo. N'ibyo ngira ngo ni ibyo ngibyo Mushakamba. Yego, urakoze cyane Bwana Sentama. Yego, murakoze. Ngira ngo tugana ku musozo. Yego. Ngo witwa John Chibangu na Serge Chibangu ngo bamanutse, bariya bagabo ntibakunda gutuma ahantu. Ni inkoramutima za Gisekedi cyane, nibasoma mbiki. Ngo bashaka kujya gufata abayoboke ba Kabila bari muri Kinshasa, muri Afurika y'Epfo. Bagiye ngo barashaka cyane witwa Zoe Kabila, Hiberi. Zoe Kabila ni umuvandimwe wa Kabila. Hiberi umuvandimwe wa Kabila. Bernabe Kikaya. Yego. N'abandi bagiye batandukanye baba bariyo ari abanyamabanga bakomeye ba Kabila. Yego. Uriya mugabo buriya aba mu mutwe w'abicanyi ba Tshisekedi. Uriya musirikare uriya ni Chibangu John. Chibangu John, ngira ngo uramwibuka, n'umwe ufite ibizigira ugenda rero za video zagiye zitambuka yicanga kina karate. Yego, uwo nguwo rwose. Hari n'igihe babishyaga ngo yiyunze kuri 23, ariko nyine byari ukubeshya. Buriya ni umuntu uneka cyane. Yakoze muri serivisi zo kuneka. Buriya rero abantu bakora muri serivisi zo kuneka bagira tekinike nyinshi zo kugira ngo bashakishe amakuru. Ashobora kubivuga agira ngo abone amakuru mu buryo bworoshye. Yego. Birumvikana. Ngo bagiye, nahoze mbibona ko bamanutse ejo. Yego. Ndumva ari ejo. Yego. Nk'uko amakuru ava Kinshasa byemeza. Bariya baba muri ya kipe imwe, hari abigeze kujya kwica Kabila ngo bafatirwa n'iherezo. Abandi muri Ethiopia bagezeho bagafatwa. Hari n'abandi niba ari Zimbabwe, niba ari cyangwa Angola. Zimbabwe. Zimbabwe cyangwa Angola, hamwe muri abo. Hose bagiyeyo. Hose bagiyeyo. Yego.
muri etiyopiya bari bigize ngo abakameramani abandi bigize abantu kandi bacuruza ubunyobwa. bwana Sentama reka ngushimire wakoze kubana natwe mu makuru yo ku itariki ya 18 z'ukwa gatanu 2025. Urakoze Mushakamba. Sawa urare neza, Imana iguhe umugisha. Namwe. Turabashimiye rero kuko mudahwema kudukurikira, ni by'agaciro. Turabasaba kandi abatarakanda subscribe kuyikanda, tunashimira abamaze kuyikanda. Ikandwa inshuro imwe kandi akamaro kayo nuko igufasha kwakira amakuru utavunitse urinda kujya kuyashaka. Turabakunda rero, mukande kandi like, mutugaragarize ko mwakunze amakuru yacu, mukande share kugira ngo amakuru yacu muyasangize inshuti abavandimwe banyu, mutwandikire kandi mubinyujije muri comments, mutwandikire mudushikirize ibitekerezo, ibyifuzo n'inyunganizi zanyu kugira ngo turusheho gukora ibyo dukora, tubikore neza tubinogeje kubera inama zanyu nziza. Murakoze rero, umugoroba mwiza, muraraharyana.